biba ari byiza cyane ko biba bivuze babibona ukabona ukuntu papa Savera ameze aganira na Dr. Vincent Biruta amubwira uburyo ugiye ngo areba ngo areba papa Sava zose nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga biri muri Matayo wa murongo waruvuze Matayo 28:19 murongo kugeza kuri 20. So harimo abahanzi bagiye batandukanye, Bruce Melody yari arimo, Uncle Austin ndi kumubona neza cyane, harimo umuntu witwa DJ Brian, hari harimo Bushari, hari harimo Eric Senderi International Hit, hari harimo Intore Tuyisenge, hari harimo Kevin Kade, hari harimo Bwiza, hari harimo abandi bahanzi bagiye batandukanye barimo harya yitwa Bayisenge, umwe ari mu byaza batsinda Beata, umukobwa ni kwitwa Beata, umugore yitwa Beata, harimo Beata ndi mu bana yiririmbye, harimo abantu ba Clapton Kibonke, Papa Sava, harimo Papa Sava, harimo Bamenya, Kina Music yose yari iriyo, Dr. Crowd yari iriyo, Kina Music ese urumva babo nakubona nganga Dr. Crowd yari iriyo, Riderman yari iriyo, Melody ya performance, Melody no yarariyo, Marine Sano yarariyo, DJ Ira of course yari numu DJ hariya, uyu ndikureba na Muyango, Muyango yarahari, Mico The Best yarahari, hari abahanzi benshi bagiye batandukanye, abantu bose bagize uruhare muri campaign baratumiye, wari umusangiro bose ni abangaba na promoters bose bakoresha imbaga n'abaribari digital content creators, Juno Kizigenza yarariyo, n'abandi bahanzi benshi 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 butera Knowless, akose King James, King James nayo yarahari, Tom Close yarahari, hari abahanzi benshi, Nuza nawe namubonye, umwe warwaye Nuza mu maso yitwa nde, Confi nawe yarahari cyane, Bamenya ndabona ganya ni n'abayobozi yarahari, Jabasta Intore yarariyo, ego Tom Close, DJ Toxic, ni benshi kubura hangaha nyine, abagize uruhare muri kampeni tuvuyemo abenshi bari muri uno musangiro, ariko cyari ikintu cyiza bwo kubereka ko nyine kubashimira uruhare bagize n'ibyo bakoze, yabikirutse inshuro nyinshi no muri speech yakoze ubwo baramaze gutangaza ibyavuye mu matora ibyo bimaze gusohoka, babonye ko yabashimiye cyane, avuga ko ngabashimiye cyane cyane cyane, hanyuma n'uyu munsi nabwo yabigarutseho nabwo arabashimira, doko bamwe ni muri abahanzi bahageze bagize n'amahirwe yo guhura na bamwe mu bari bagize guverinoma cyangwa se abayobozi b'igihugu, nabuze mvuga Papa Savahura na Benari Makuza, video niyo mumuze kuyibona kuri social media zacu cyangwa se kuri YouTube mumuze kuyibona baganira, bimwe mu byo baganira yamubwiye ko ngakunda kureba zira filime za Papa Sava zimaze no kugira episode zigera mu gihumbi zimaze kurenga, yamubwira ko azikurikira cyane, bimwe mu byashimishije Papa Sava cyane nababamenya nabuze mbona baganira nabamwe banyacyubere bare muri gahunda cyangwa se muri iyi gahunda ya RPF cyangwa se gushimira bamwe mu bayifashije muri ibikorwa bya campaign biherutse cyangwa se byabaye mu minsi ishize, bikaba binasize Perezida Paul Kagame atsindiye kuyobora iki gihugu cy'u Rwanda mu myaka itanu iri imbere mu buryo budasubirwa, byamaze kwemezwa ko ariwe watsinze amatora n'amajwi 99.18%, akurikirwa na Dr. Frank Habineza wari watanzwe n'ishyaka Democratic Green Party yagize amajwi 0.50, Mpayimana Philippe umukandida wigenga yagize amajwi 0.32%, ni mu buryo bwa burundu ibindi byo final rwasigaye kurahira nyuma y'iminsi 30 batangaje amajwi, nawe mbona honorable Ivode ngo nako n'umuntu yaba atarayoboye n'akagari nk'izanga ryo kwiyamamaza kuyobora, ariko nanjye birandabyemeje nta ntagari byo kwiyamamaza, abantu bose bariyamamaza muri demokarasi ni buri munyarwanda wese afite uburenganzira, ariko ari logique ikibazo ni ugutsinda no kwiyamamaza, oya hari umwanya idakinirwa by experience ugomba kuba ufite experience, oya ntabwo uvuga ibya experience, hano nta experience ukora, tuvuga ati yewe umuntu wiyamamaza agomba kuba atunze nka 500,000 byibuze
Yaba ari ukurimita batazifite kandi bafite ubushobozi. Bafite ubushobozi bwo kuyobora. None se aba ngaba ari kuyobora batangiye bafite ubushobozi. Ndese batangiye bafite ubushobozi. Ntabwo batangiye bafite ubushobozi. Ariko batangiye ntabwo bari bafite ubushobozi bw'amafaranga. Waburi misekerema, wagiye kurimita bafite ubushobozi. Wewe yagara amafaranga. Wenda nuko igihugu kidaheza. Ngo sinzi niba mfite tikiri mu nsubiza. Nuko igihugu kidaheza. Wese yemere kwiyamamaza. Ibyo ngibyo ntabwo ari ari umwanya utakagombye kwiyamamaza nibya buri munyarwanda byibuze ukaba warakoze imyaka cyangwa se ukaba warayoboye akarere cyangwa se umurenge ikingenzi ni ukudaturwa nawe uri kwiyamamaza buri wese agomba kwiyamamaza ibintu n'ubundi bazabihindura rwose abantu itegeko nshinga ntabwo rijyaho ku marangamutima bareba nyine ni uko igihugu kidaheza ariko urya kureba nyine nawe uruva umuntu yabatera ngo mwampaye agatike kantura si uri kwiyamamaza se biriya bintu ntabwo biba ari byo kabisa biriya bintu ntabwo biba ari byo bazareba ukuntu babi hinduramo bahindure amwe mu mategeko rwose bari ku mwanya umwanya wujuje ibisabwa wese arabyemerewe mwebwe abanyarwanda gutora nimwe mu bigena naho ubundi kwiyamamaza ni uburenganzira bwa buri wese ubishoboye azashyiremo rwose so rero nuko byari bimeze abahanza benshi kabisa bageze amahirwe muri izi kampeyini za 2024 atari no ku munsi w'ejo ahubwo no mu minsi igiye itandukanye yagiye ihuza umukuru w'igihugu n'abari bamuherekeje muri izi kampeyini byagenze neza bari kuri YouTube bari kureba video ya Bernard Makuza. Bernard Makuza wabaye minisitiri w'intebe w'igihugu cy'u Rwanda imyaka 11 yose. Umwe mamaze igihe kinini muri umuyobozi w'igihugu. Imyaka 11 ariko Edward Ngirente aramutse akomeje imyaka 5 yahita murusha niwe wayituca agahigo. Yaba yowe 12 yowe 12 imyaka 12 kuko irindwi irashize. Yowe 11. So yari kumwe rero na Papa Sava cyangwa se Seburikoko cyangwa se Garcia Niyitegeka ari kuvuga ko rwose epizode nta nimwe ijya imucika. Ibi bintu biranezeza bya bintu twikora nyine tuyo tukorera hariya burya barabibona hari abantu babona ibintu nubwo atabikubwira arega n'ikindi tujya twirengagiza aba bayobozi nabo ni abantu hari ikintu tujya twirengagiza tukicara hano tugafata umuyobozi tukamufata nk'umuntu utagira amarangamutima utagira ibyiyumviro ngo avuga ati yenda nkunda nanjye guseka Papa Savaransetsa cyangwa se tukumva ko atakumva umuziki wa Juno kizigenza aba bayobozi baratwumva baradukurikira gatanu kuri gatanu ahubwo hagomba kubaho improvement y'ibintu twebwe tuvuga cyangwa se dukora cyangwa se dukina cyangwa se twerekana kuko niba uzi gutekereza ukavuga ati niba nyakubahwa Bernard Makuza areba epizode zanjye imwe kuri imwe akazi gusubiriramo akazi kubwira akakubwira na sene mwakiriye kuko urabona nyine baganiriye ku buryo baganira ibintu byinshi baganiriye urajya no mwungura utuntu urumva icyo gihe aba harimo ikintu cyo kuvuga ngo kumbe ariya noneho unahava guhaye n'ikindi gitekerezo akakubwira atari aka kantu mwagahinduye aka kantu mwakongeye binagutera kuraje n'ubwo buryo rero iyi industry igomba kuzamuka kandi n'aba bayobozi bakayiyumvamo bakumva ko umukinnyi wa sinema atari imbobo cyangwa imburamukoro ubungubu barabibonye kandi ntekereza ko agaciro his excellence abahaye ubwabyo muri izi kampeyini n'abandi bayobozi nta muntu uzongera kuvuga umuhanzi nagucezereza ngahe cyangwa se ngo wamubwira ngo nkoresha twita ngo ndemfuruwe twita ntavuge ngo uri iki ngo kuko twita ni igiki nubwo bivuga ngo twita ni igiki twila wakada twita ntabwo baba bazi no kubivuga yari imyumvire ya kera ariko iri kugenda bihinduka yari imyumvire ya kera ngira ngo bari kubona witwa Dr. Cloud Seburikoko ndetse na Riderman Riderzo ahangaha benshi bakuye amafoto utabonye ifoto ahangaha yasibye pe uyu muntu udafite ifoto ubwabyo muri izi kampeyini nibwo ibintu nabonye byose byagiye ku murongo witwa Cloud nabuze munsi ndi kumbwira ngo azongera gukaraba ikiganza ya Clapton asuje umusaza yahuye n'umusaza inshuro nyinshi yamusuze kenshi no muri kampeni yamufashe n'amafilimi bari kumwe ariko biraryoha bimotivetinga n'urubyiruko kuvuga ati why not ngiye kampeni y'ubutahana kuko kampeni igiye kujya iba abantu bayitinya nk'igikombe cy'isi
Vugati eh why not ntashobora kuba ndi muri iriya campaign y'umwaka utaye. Imyaka 5 ni mike cyane. Sejuru 2029. Ni vuba cyane. Imyaka 5 itanu ni mike. Ngaho bari imyaka 5 ishize. Irirwa hubu. Nyine mu kanya nari. Oya ndi kuvuga nyine mu myaka 5 ishize waruri. Aho utinyira nari baga indirimbo zasohotse mu myaka 10 ishize. Nanyu bwa ndavuga ati imyaka yirukanse. Oya. Rebi oya fata 5 ishize. 5 ishize waruri. Si 2019 ejo bundi. Ngaho ibaze na 19 kugera rero 2029 n'ejo bundi. Nabwo campaign zigiye kujya ziza abantu bahagaze ari kirori bavuga ati turagenda ryari turagenda sanga ati twitege ko wenda mu bikorwa bya leta abantu bahanzi bazajya bahabwa mwakazi apana kuvuga ngo campaign nicyo ngembo nagikenewe cyane kurya inama ibikorwa byose batekerezwaho bakarya ku mafaranga n'undi igihugu nibirangira hanga nicyo cyaba gifite agaciro kurusha ibindi byose gusa kandi n'iki ngiki nabo makuru y'igihugu bajya gushimira ngo tahamara masa sendaba n'umuntu yashimiye ngatahamara amasa yakora mu kigo babakoze mu ntoki se muri ntuneho ya harakantu batahana nigeze kuba kandi katari cyera kugira ngo yakoreye amafaranga cyera yagabira abantu sisi yakoreye akantu kuva cyera bakantu yagakoreye kuva cyera yanagaba kugororeka oya nta muntu mukuru y'igihugu yari yashimira ngatahamara amasa icyo ngicyo cyo ndishuwa ngiye abe equipe nationale murabyibuka ko buri wese amuhaye 5,500 harawe haya magare ngiye bava muri cyane abe equipe nationale y'umukino w'amagare buri wese amuguriye igare icyo gihe ryaguraga miliyoni 7 y'amagare ku mpuzamahanga 2014 ntabwo kigeramo ntabwo kigeramo muri amagare icyo gihe yaguraga miliyoni 7 ngaho ibaze iki gihe ubu ngo agura nka miliyoni 20 umugezi imbere atwara umugezi ahubwo bibaza ko amagare abakinnyi bayabatse federasiyo yari yabitse yari igihugu uri kubyumva naya federasiyo ntagara y'abakinnyi urumva gutungo w'igihugu buri gihe uyu urebe ba Knowless abatumira yarabagabye nta muntu musaza ajya ashimira ngatahamara amasa ubundi iyo umusaza avuze ati ndagushimiye ubuzima bwawe burahinduka uruvuze kubyo kubagabira bya nibukatse mu kuruza avuga ngo kuri we nta kindi kintu asigaje kongera kubona n'isari cyatahawe yahawe akazi yaragabizwa ntacyo ataha ubuzi cyara ukuze ubuzi sigeze iki kindi aragabye sigeye n'ukwitura igihugu sigeye n'ukwitura igihugu wawe yego n'ukwitura igihugu nta kindi kandi urumva nta bundi buryo nyine yashimira umusaza cyangwa se kumwituretse gukorera igihugu no kukitangira birumvikana nk'umwana wacyo cyangwa se nk'umusore wiyemeje kugikorera mu mbaraga zose yaba afite cyane ko yanabitangiye niba ari umwe mu bayobozi bari muri RBC kandi ubona ko bikora neza cyane nawe tumusuhuze cyane n'abitabiriye iyi gahunda yose tubasuhuze cyane twizere ko ubu ngubu nyine banezerewe cyane barimo ba General Benda ageze imbere y'umusaza yapfukamye bamwita kuko Benda yari yambaye kostimu y'umukara umwe wa Madrid uriya n'undi muji nabonye muri kampeni wari rurindiye umutekano kiboke sinzi akavideo bigeze gusohoka hari akavideo bakoze ntabwo nzi ukuntu yitwa baba Benda yambaye ikoti yambaye madamu avuga aravuga ngo madamu Benda yari yambaye ikote ry'umukara n'ibitutu ubwo yamusuhuje afashe akaboko kandi byari byiza cyane ntabwo yize apfuka so tu rero bitange n'isomo ku bantu bo muri industry ko iki gihe imyaka itanu ni iyacu mureke dukomvenka abantu tubereke ibyo dushoboye hanyuma ibikorwa byivugire kuko si hashize imyaka 10 cyangwa 15 umuziki nyarwanda uhawe agaciro byibuze kurya uza kuri pano bakavuga ati muri Rwanda Day hagomba kuba hicaye umuhanzi bakavuga ati tugiye kujya mu nama imbere ya His Excellence Melodaraza avugira abahanzi bakavuga ati tugiye kujya muri campaign uruhare rw'abahanzi rurakenewe nubwo ngo abahanzi mwese mudukurikiye mu ngeri zigiye zitandukanye z'imyidagaduro mu Rwanda mushyiremo akabaraga birashoboka kandi biroroshye kumusaza kugenda bya bintu n'ahatari aha ngaha mwazahagera cyane iyo nyingo twayifata